Nyagasani Yesu nabane namwe. Nawe kandi muhore. Amagambo yo mu Ivanjili ntagatifu ko yanditswe na Matayo. Muri ico gihe abafarizayi begera Yesu bamubaza bamwinja bati ese biremewe ko umugabo yasenda umugore we ku mpamvu ibonese yose? Arabasubiza ati ntimwasomye ko kuva mu ntangiriro rurema yabaremye ari umugabo n'umugore, kandi ko yavuze ati nico gituma umugabo azasiga se na nyina kugira ngo yegukire umugore we, maze bombi bakaba umubiri umwe gusa. Bityo rero ntibaba bakiri babiri, ahubwo baba umubiri umwe. Nuko rero icyo Imana yafatanyije umuntu ntagitandukanye. Aramubaza bati ariko se niki gituma Musa yategese gutanga urwandiko rw'isenda mbere yo kwirukana umugore? Arabasubiza ati n'umutima wanyu w'indashoboka watumye Musa abemerera kwirukana abagore banyu, ariko siko vyahose. Nawe mbabwiye ko umuntu wese wirukanye umugore we uretse iyo babanaga bitemewe n'amategeko kandi akazana undi aba asambanye. Abigishwa baramubwira bati niba ari uko bimeze ku mugabo n'umugore ikiruta ni ukudashaka. Niko kubasubiza ati bose ntibumva iyo mvugo, kereka ababihawe bonyine. Koko rero hariyo abantu babusa ari biremba, hari abandi babigizwe n'abantu, kandi ari n'abandi bigize batyo kubera ingoma y'ijoro. Ushobora kumva niyumve. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Igihe cyose ijambo ry'Imana n'agahebuzo kandi riradufasha. Twumvise mbere yo gutangaza Ivanjili ijambo rya tubi ni mwakire ijambo ry'Imana, ntabwo ari ijambo ry'abantu, ahubwo ni Imana ubwayo ibavugisha, ituvugisha. Ejo twumvise ibyo kubabarira, tuvuze tuti none se ntabwo biri mu bushobozi bwa muntu, ntabwo biri mu mbaraga za muntu kubabarira nk'uko Kristo atubabarira, nk'uko Imana gukunda abandi nk'uko Kristo yadukunze. Turi mu muhimbazo w'Ukaristiya, turi muri Pasika, duhimbaza iyobera ry'urupfu n'izuka. Ntitwibagirwe ibyo kuko ari ishingiro rya buri Ukaristiya duhimbaza. Ntabwo tuza hano kuzuza itegeko cyangwa ku cyumweru tugenda kuzuza itegeko ryo ku cyumweru kuza mu misa n'ibindi. Oya, dukeneye kugira amasano ya hafi n'iriyobera. Tukeneye kugaburirwa n'umubiri n'amaraso ya Kristo. Kubera iki? Dore umubiri wanjye ugiye kubatanga, dore urupfu. Uwo mubiri wemeye gufa, urabona wemeye gutangirwa mwebwe mu rupfu gutyo. Kuri uwo mubiri ni kuri uwo mubiri haguyeho ibyaha byacu byose, intege nke zacu, ubuhemu bwacu n'ibindi byose. Kugira ngo iki? Kugira ngo Nyagasani adusubize muri bwa butungane bwa butagatifu bwo mu ntangiriro. Kuva mu ntangiriro hari ijambo Kristo avuga hano kugira ngo asobanure byose. Ntabwo Imana Nyagasani yacira urubanza abantu, urabona kubera intege nke z'abavuga, ariko kuva mu ntangiriro siko byari ubu amategeko za leta n'ibindi, urabona bagerageza korohera gutyo abantu. Si wowe nanjye abakristo niba twatojwe ukwemera guhagije, ukwemera gushitse
Tumenye icyaricyo kuva mu ntangiriro. Mu ntangiriro abayeho Adamu wa mbere na Eva wa mbere. Ntibumvise ijambo ry'Imana. Barifashe nge ijambo gutyo nka rya muntu e kumsa babuze bati none se natwe dushobora kwigenga. Imana yavuze ntimurwiye ntimukoreho none se tureke niba ari ukuri niba wala e twishize kuko Adamu na Eva ntitwebwe mu mwanya w'Imana e tuya twebwe ukuntu twakora ukuntu twabigenza muri kigiye igihe abantu batera umugongo Imana amaherezo muri pratike mu buryo ufatika niko tumeze tuya twebwe uko tubigenza e ijambo ry'Imana turishyira iruhande cyangwa Imana iri hejuru kure kurazi nyagasani yadufasha cyane uyu munsi yatubwira dore kugira ngo Imana idushubize kuri bwa butungane kuri rwa rukundo rwo mu ntangiriro Imana ntigeze ireka kudukunda birumvikana me ariko yatumiye Kristo e muri Kristo Adamu musha yatoye Maria Eva musha nuko niyo mpamvu Maria yamurinze icya yasamanwe ntacya gutyo kugira ngo iki kugira ngo tumenye dushobore binyuze muri we Maria mukumvira kwa Maria mukumvira kwa Kristo Eva musha Adamu musha mukumvira icyo twebwe tutazi gukora kumvira Imana tukumvira umutwe wacu ubwenge bwacu inyungu zacu famiye yacu inama z'abantu iri jambo ry'Imana sisi yego ariko kurajya nyagasani dufashe uyu munsi yatubwira dore ndi hano kugira ngo mbakangurire mbabwire iki mbabwire ukuri bamenyeshe ukuri e ukuri nukuwe gushingiye ku rukundo nkuko ejo tuvugaga ibyo kubabarira bishingiye ku rukundo urukundo Kristo yaradukunze yaratubabariye mu kudufira yashoboraga gutora ubundi buryo gihe mu buhanga bwayo Imana yatoye urabona ubwo buryo arabo birumvikana ibyo Kristo avuga hano nagumana n'uyu mugore nagumana n'uyu mugabo kuweza ryare none se uzi icyaricyo kubabarirwa warasubungiye ku rukundo Imana yakubwiriye mu kukubabarira umunsi umwe iminsi ibiri imyaka ibiri itatu ine imyaka yose iminsi yose y'ubuzima bwawe ntabwo Imana itanga itegeko Imana iduha roho muri aya masakramentu duhabwa roho mutagatifu masakramentu atanga roho mutagatifu n'urukundo urukundo ruhuza Data na Mwana n'urukundo ruduhuza natwe hamwe na Data hamwe na Mwana kugira ngo tube ingingo z'umubiri wa Kristo kugira ngo tube abana nk'uko tubuye gusenga mu ntangiriro y'Eukaristiya arora kurajyo nyagasani yatubwira dore ukundo nagukunze dore ukundo none se e kuki ucira urubanza igihe cyose umugabo cyangwa umugabo cyangwa tuvuye urabona kuri iyo ndoro yo kwemera ho basi nukwahukana nugukurinda nugukura none se kubera iki ubuze urukundo nyarwo urukundo ruturuka ku Mana rwa rukundo kuva mu ntangiriro Imana yaturemiye mu rukundo yaturemiye muri Kristo mu rukundo kubera ko yadukunze ku buryo Kiliziya itwigisha Kiliziya ukwemera ko ubuzima bwose uko bwaba bumeze ari impano y'Imana uyu mwana avuka agiye kuvuka ari ikirema dukuri no none se urukundo rw'Imana kuko ntabwo turi abisi gusa tugenewe ubundi buzima
ni umamvu kuva mu ntangiriro reba ku iherezo Maria ntacya dore Kristu watsinze urufu wanyuze mu kamere muri kamere yacu yatugejeje ariya autuye mu ntangiriro iherezo bige guhura abatagatifu baziranenge mu maso y'Imana Maria nuko Kristu nuko e Kristu aduha hano e kugira uruhare ku rupfu no ku izuka rye kumutsindo ku rupfu n'ubwoba duterwa n'urupfu eye tutumvira Imana n'ukubera ko dutinya urupfu mbuza amafaranga nakurika reka nibe cyangwa zimbizi hari undi mwana ugiye kuvuka none se ko batwigisha kwa amafaranga umwana bihwanya n'amafaranga nakurika reka dukurinda n'ibindi bumbihugu vyacu ni kubimeze hano simbizi neza ariko allora dukurike tukumvire cyangwa ntitumvire kuraje nyagasani yaradufasha ukwemera ni impano se porqua niyo mpamvu guca bugufi imbere ya nyagasani nk'uko uyu Yozue yabwiraga abantu ari murebe ukuntu Imana yabakunze yabavanye abasekuru z'abanyu ariya mu bupagani yabayoboye none se kugeza ariya mu minsi yanyu mu minsi yabahaye mwabonye pasika mwabonye ukuntu Imana yabafashije mutambukije urufu yabatambukije urufu imfu yabagejeje hano urabona ibyo twumvise ibyo kwambuka Yordani urabona amazi humutse urcyo none se tekereza nawe ntiwibagirwe impano zose nyagasani yakugiriye akomeza kukugirira wala komisa dushobora mu by'ukuri gushimira nyagasani apana ku magambo ku ndirimbo gusa si ibyo ni biza meyo dukora mu binyo wa gutyo bigomba kuba biri ibyo dufite hano ibivuye hano mu mutima nyagasani yadufashe twese kugira ngo amagambo yagaibuze duhabwa muri iyi minsi igihe cyose mu by'ukuri aya magambo yose yadufashe kuko amagambo ya nyagasani ari ubuzima amagambo ya nyagasani atanga ro no kuvuga ubuzima busha no kuvuga amatwara ya Kristo kugengwa na roho ya Kristo dutegure ivya maturo.